Dore ko Wowe uba watetse ibiki? Ubu uri guteka ibikira? Kandi ibyo wakubyaye. Wowe wambyaye uri nkande wowe? Eh? Wowe uri nkande? Eh? Uri igiki cyane? Nababwiye kuba nganye gusa. Mama yabaye ute? Yarananiye, yaragiye. Yakunanije iki? None nawe ushaka kwigana nyoko. Si wowe wabiteye? Si wowe wabiteye? Mba rero maze ngubwire. Ah, njyewe utanamfata nta n'icyo twavuga. Umva ngubwire. Umbwire iki? Uri rokadi. Wowe se uri iki cyane? Uri rokadi ya nyoko. Ntabwo ndi Na roka. Nyoko ubwe nawe ndo yangaga namukubita agapfa. Ngaho nkubita turebe, nkubita nanjye nkwereke. Wowe nkubita nkwereke. Oya, mfataho, mfataho. Ibinshi umfateho. Mbe wabigerageza? Ukubita. Ndekura vuba vuba. Hey! Asha, ibintu bisigaye byaranjanze mwabu ngubu ni kwinywera amazi mu gikosi. Cyane n'usohoka byara wi. Yego, 30,000 byawe ndi kubyemera. Ariko nzabibona mu kwa 12, wenda mu rugo bakuye uturayi napfuye umugore. Yose ubu ndi kunywa amazi nje ndi guseka. Ubu nje ndi kunywa amazi ndi guseka. Yagenda, ibibazo bigwira abagabo umwana, ibibazo bigwira abagabo. Ubu ndi no mu rugo nanje nyine n'umugore yaragiye. Ahubwo se ca kipfapfa ngo ni Rukara. Yewe. Ca gipfapfa ni Rukara, bimeze bite? Emwe ba. Turi hano. Emera bose. Tangira ku safuriya. Uri kuvuga nabi wagira ngo utetse inyama mwa. Avuga idahiye, ikora ibibwirizwa nabyo. None se amakuru mwa, amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Wa mukobwa wawe usa ariyo? Hmm? Wa mukobwa wawe ariyo? Uzi ko ari uwanjye n'uwawe mwa. None se ko wambujije ngo ariyo, uzi icyo ngiye kumushakira ari igiki? Iyo nyamukobwa none se iri mu nzu, iyo nyamukobwa yisange mu nzu. Nawe yarananiye. Kanze nyivugishe nanjye turagaruka. Ubwo ngo uraha amasore ugiye kureba amakobwa. Waje wandusha. Ya. Abasore b'iki gihe nta ni gutyo, natwe turashaje mwa. Ndakundi nyine mwe mwavuye. Amakuru y'iminsi? Meze neza. Ubuze? Ntabwo ari cyane. Araswa aba yagoranye cyane, bikunda ajya bikunda. Reka reka. Yarandutse ko se mwapfuye iki? Ntacyo. Ntacyo. Twarakarishe bara. Reka reka. Ni ukuri pe, kuko nagira ngo uvane ihane iwanyu, ndi kubona ibintu biri kugorana. Sikuzi ko aje ngo ubisema. Reka, muhuriye he? Ari hanze ari guteka se. Nako nshya nawe uri umunyagasuzuguro. Gute se? None se ko waba ari guteka uri mu nzu wicaye ubwo nda. Ni njyewe se wamubwiye ngo yirukane umugore wiwe? Ndetse wowe ndurondo yakubwiye ngo uri mwana. Uriya musaza nanjye yaranyobeye. Yakubwiye kandi ari. Ni ukuri abasaza baragorana, sinzi impamvu. Ni ukubera icyo abasaza bagorana? Abasaza. None se urabona iyo muntu ubundi baravuga ngo iyo umusaza asa uku nguku, reka nanjye njye ndakubwira nk'umuntu ugiye kuba umugabo wawe muri zino myaka ziri imbere, ndi kuguhugura. None ngubu ngubu ninzaba ndaba ndariyo ndabuze uzaza urateka. Wowe nzajya mbikora, ariko uriya musaza ngewe yirukanye mama ndababara. Rero imwe abakuru baravugaga ngo ndo wasuzugura papa wakubyaye, ngo wubahe, ngo wubahe umugabo wawe. Umugabo wawe mwese mwatandukana ugasubira kwa mama, kwa nyoko wakubyaye cyangwa kwa papa wawe. Rero ndo wasuzugura isiko ngo wubahe umugabo. Nyiragaju. Karame. Kandi nawe uje mwubaha. Kamanze ndebe ku rusaza icyo ruri kunyakurira. Iyo karame. Ako wowe uba umbaza iki? Genda aja kunzanira amazi. Uzabaze, ntabwo najya kuzana amazi. Umukobwa. Ndi hamwe n'umugabo wanjye, mbabarira. Kabyara. Ndi gutereta azangiza kuki ko ndi kubona iwa uriya mukobwa koko azamfasha iki, ko ndi kubona imico ze zimeze nk'aho ari fake? Umuntu usuzugura se kweri ubwo yakubaha umugabo? Nanjye ndagira mbive amata ndabona byanganira. Imana niyirabe, ariko Imana niyo ibizi ndakundi nase umukobwa. Ariko nanjye ndamureka ndakundi. Ugarutse vuba. Ibyo yarambwiye ndabitunganyije. Ndabitunganyije. None ndabitunganyije. Ntabwo uri kumbeshya. Ntabwo nkubeshya. Ntabwo nkubeshya. Ubwo mbigura nasanga wabikoze cyane. Ibintu ni munange bimeze neza, nabitunganyije. Arantumye amazi hariya mu Gitega, nkuye kuyavoma. Ubu mwakorerwa mubaza hari mba nshaka kumenya imico yawe, kuko urumva ndonahura n'umukobwa ndazi imico ngomba kumenya ngateye ute, nkamenya mbese kira kito kuri we. Nta kuntu rero ndabireka duhamagare tumubaze nimba ubikoze. Mubaze, muhamagare. Papa Nyiragaju. Papa Nyiragaju. Ye. Wewe wumve hano Nyiragaju byatsi. None se ninde umuntu twafatanyije kubaka hano ninde? Mbese hari icyo nzakubarizera wata. Hari icyo nzakukwibariza. Aya haguruka kwicara. Nyine umva abasaza babona urende. Si none mvuge ngo umubi n'umukobwa ni umukobwa washana nawe uri mu. Uwe mukobwa? Uwo wawe. Wowe se waje gutereta? Nje njango tuganire ngo umuntu ugiye kuba umukwe wawe. Ongera usubire. Ugiye kuba umukwe wawe da. Kurinde wowe n'uyu se? Nyiragahigo. Yego. Yego niko bimeze. Sikuzi uri kudukubitagura twagukoze. Twagukoze iki? Nyiraga. Twagukoze iki? Vira mu rugo. Ese reka uwo mureke n'uwanjye mureke. Umva mwari twumvikane. Ndabona nakubwira ngo.